Imana ize kubaka ingo z'abantu bayitabaje, Imana ize gutabara, Imana ize kurengera abagabo, Imana ize kurengera ababyeyi, Imana ize gutanga abana. Amen. Haleluya! Imana ishimwe. Yesu. Abayubakiye amazu. Imana ishimwe. Haleluya! Imana ishimwe. Lala votaya bene dotaya. Bini kota. Lakota jabi. Lala votaya sikia. Sakota sharabi. Lala vosanse. Takabo meni dotaya. Lala vosaini taya. Betaya kebo meni dotaya. Urera Yesu Kristo. Ndagushimye kubera ko Imana ishimwe. alala votaya. Ndagushimye. Andutiye byeri na za mitsingi barata. Yandutiye byeri na za mitsingi barata we. Andutiye byeri na za mitsingi barata. Umwami yandutiye byeri na za mitsingi barata. Andutiye byeri na za mitsingi barata. Ayi yandutiye waragindutira ikigage. Ye yandutiye byeri na za mitsingi barata we. Andutiye byeri na za mitsingi barata. Haleluya! Amen. Sema haleluya! Amen. Nababwiye ngo iyo abantu bagutakarije icyizere, iyo abantu bakubonamo umuntu utari umunyamumaro, bakakubonamo umuvumo, Imana ikubonamo umunyamugisha. Sema haleluya! Sema cyane haleluya! Amen. Yosefu bari bazi ko ari ikivume, ariko Yesu yamubonagamo umunyamumaro. Bivuze ngo nawe hari ibyo abantu bazi kuri byo, ariko hari ibyo Imana ituzimo. Sema haleluya! Ongera cyane haleluya! Sema cyane haleluya! Turashimira Imana. Muri ibyo bavuga ngo nta hantu kuri Imana itagukura, nta hantu kuri Imana itakugezaho ya. Nta hantu kuri Imana itagukura, nta hantu kuri Imana itakugeza. Ayi no mu butayu Imana yahagukura, no mu busumeri Imana yahagukura, no mu burwayi Imana yahagukura, no mu bukode Imana yahagukura. Nta hantu kuri Imana itakugezaho ya. Nta hantu kuri Imana itagukura, nta hantu kuri Imana itakugezaho ya. Sema haleluya! Ongera cyane haleluya! Turashimira Imana. Aho abantu bazi kutava, Imana yahagukura. Aho wicaye h'igisuzuguriro, wicaye ahasa nabi, buri munsi bari kugusohora mu nzu, ukodesha bikanga. Haleluya, haleluya! Ubona akazi bakakugambanira bakagakuramo. Ndagira ngo nkubwire ngo nta hantu ukura Imana itagira gute? Itagukura. Sema haleluya! Ongera cyane haleluya! Mbere impamvu nkunda aka karirimbo ngo nta hantu ukura Imana itagukura, ndashimira Imana ko hari aho yankuye, hari n'aho yansize. Sema haleluya! Hari umuririmbyi, uyu muririmbyi nimba yitwa nde, abantu bose baramuzi, waririmbye ngo mana nikoreye ibuye riremereye, ngwino urinture mana we rirandemereye. Mana nikoreye ibuye riremereye, ngwino urinture mana we rirandemereye. Ibuye ry'ubusumeri rirandemereye, ibuye ry'amadeni rirandemereye, ibuye ry'akarande rirandemereye, ibuye ry'ububoyi rirandemereye, ngwino urinture mana we rirandemereye. Mana nikoreye ibuye riremereye, ngwino urinture mana we rirandemereye. Nanjye naririmbaga rata ko nikoreye ibuye ry'ubushumeri, ko. Ko nikoreye ibuye ry'ububoyi. Buriya abantu bakoze akazi ko mu rugo barabizi, kirazira kuryama mbere y'uko sebuja na nyokobuja baryama. Sema amen. Aka kantu murakumvishera. Biragoye ko waryama mbere y'uko sebuja na nyokobuja bagira gute baryama. Ubwo sebuja niba afite akazi gataha saa 8 za nijoro, uzamurindira. Haleluya. Yibeshe guhamagare saa 9 ngumuzanire amazi yo koga yabura. Sema amen. Ongera cyane amen. Biragoye ko wakora akazi ko mu rugo ukaryama abana ba nyokobuja batararyama. Ibyo ntabwo bibaho. Nanjye rero naririmbaga ngo Mana nikoreye ibuye riremereye, ariko uyu urinduye. Sema amen. Ukajya kuryama ukumva nijoro barahamagaye, baje gukubita ku rugi urayeho, bati yewe byuka, cyane imbabu, cyane gaze ususe amazi, bagiye koga, bagiye mu kazi, bikarangira utaryama. Kubera iki? Wikoreye ibuye ry'ubushumeri. Sema amen. Kandi noneho ikintu cy'abantu ntabwo bumva ko nawe ejo wakoresha iki abandi. Sema amen. Nikorera ibuye riremereye, waryamaga saa 8, saa 10 ukaba wabyutse kare. Nawe ibaze iryo, nawe ibaze umuntu uryama ayo masaha yabyibuha ati. Burya ko kubyibuha bijyana n'ibitotsi rata. Sema haleluya. Ongera cyane haleluya. Nabangiye kurya bakarina ntiwarya mbere y'uko sebuja na nyokobuja rimwe na rimwe bakabyaramo byose bigashira. Sinari nikoreye ibuye, wabyibuhe utarya. Ndashimira Imana ko yantuye ibuye ikamvana mu kazi k'ububoyi. Ndagira ngo mbwire abantu bankurikiranye muri aka kanya, yewe muntu ukora akazi ko mu rugo, ndagira ngo nkubwire ngo niba Imana yaraguhaye isezerano, ndagira ngo nkubwire ngo uririndire. Umunsi umwe twari turimo gusenga, nikora akazi ko mu rugo rata. Haleluya. Hanyuma kubera akazi ko mu rugo rata, iyo umuntu akora akazi ko mu rugo ntabwo aba yemerewe. Amen. Niyo abona umuntu uri mu ikosa araceceka, kubera icyo akora akazi ko mu rugo ntacyo ari cyo. Sema haleluya. Hanyuma noneho bibaho ngaho, ndagenda. Twari tugiye gusoza umwaka wa 2020, tugiye kwinjira 2021. Sema haleluya. Hanyuma mbona turasenga, twararaga turi gusenga. Nakoraga akazi ko mu rugo ariko ndi umunyamasengesho. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Ayiwe, icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Ayi, niba ukunda kuroga nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Ayiwe, niba ukunda kubesa nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Ayiwe, niba ukunda gufasha nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Ayiwe, ngo icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa. Haleluya, haleluya. Sema cyane haleluya. Ikintu ukunda gukora nicyo kintu uhemberwa. Haleluya. Ntabwo uzaba ukunda gusambana ngo uhembwe kugirirwa neza, ahubwo uzahembwa kuko ukunda gusambana. Haleluya. Icyo ukunda gukora nicyo kintu ugira gute, nicyo kintu uhemberwa. Sema haleluya. Ese muri iyi minsi urabazwa ngo ukunda gukora iki? Ese ukunda gufashwa? Ese ukunda kugirira abandi impuhwe? Ese ukunda gukora iki? Urabazwa ngo ukunda gukora iki? Icyo ukunda gukora nicyo uzahemberwa we. Sema haleluya. Amen. Wongera cyane haleluya. Hanyuma muri saa 6 tugiye gufata undi mwaka. Haleluya, haleluya. Amen. Muhanuzi abajya mu mwuka arahanura, hanurira ari n'umukozi wo mu rugo. Haleluya. Hari abantu bemera ko Imana ivuga ngo bayimerere. Haleluya, n'icyubahiro. ishimwe. Ni ukuri ndafashije. Abagiye mu mwuka, abaratiti yarahanura aravuga ngo marinda nkubwire 2023 ntabwo uzaba ukiri umukozi wo mu rugo. Hambwira ngo ahubwo uzaba Imana hari andi mavuta yagusize. Mabuja areba gutya, ariko nagira nkubwira ngo niba ukoresha umukozi wo mu rugo, hari ubuzima Imana igomba kuzamuhindurira. Ahubwo mutinda, kuko ntabwo uzi iyo yavuganye nayo. Sema haleluya. Ntabwo uzi ngo yavuganye n'iyihe Mana. Sema cyane haleluya. Twavuganye n'Imana ireba kandi igakora. Twavuganye n'Imana ifite amaboko kandi irakora. Twavuganye n'Imana ifite amaso kandi irareba. Imana twavuganye nayo ijya ireba ibiri kukubaho byose. Sema haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Hanyuma bayuzuye Umwuka Wera, aravuga ngo mbarinda nkubwire uzatunga amafaranga. Abihanura umwaka utaragera. Mabuja kumirwa, batari ku bundi numva bari kongorera, batari koko twamuzanye ngo ahanurire abana bacu, akaba agiye guhanurira umukozi wacu. Ibyo byo ni ibikirata. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba aho umuntu avuka, nzajya ngukorera. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba umuntu avuka, nzajya ngukorera. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba aho umuntu avuka, nzajya ngukorera. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba ntureba umuntu avuka, nzajya ngukorera. Ayiwa, iyo ureba kuri diporome sinari kubonekamo, iyo ureba ku myambarire sinari kuhaboneka, iyo ureba ku buranga sinari kuhaboneka, iyo ureba ku miryango sinari kuhaboneka, ntureba aho umuntu avuka, nzajya ngukorera. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba umuntu avuka, nzajya ngukorera. Ayiwa, iyo ureba ku mafaranga sinari kuhaboneka, iyo ureba kuri diporome sinari kuhaboneka, iyo ureba mu miryango sinari kuhaboneka, unavuka nzajya ngukorera. Mana itareba uburanga, nturebe igihagararo, ntureba umuntu avuka, nzajya ngukorera. Uzi ko Imana yakwicaza mu modoka iwanyu ntawayitunze? Uzi ko Imana yakubakira inzu yawe, abandi bava mu nzu bakajya mu zindi, bakabunga mu mazu, ariko iyo ikakubakira iyawe? Amen. Abayubakiye amazu, haleluya. Itari yubakira izabubakira. Imana ishimwe. Amen. Izazuba. Ndagushimye. Haleluya. Ubwo aratangira kunasa umugabo we, aramubwira ngo uyu muhanuzi twamuzanye ngo ahanurire abana bacu, ariko agiye guhanurira uriya. Haleluya. Amen. Sema haleluya. Amen. Ndagenda ndabimenya, muhanuzi ndamubwira niguma mu mwuka kuko yarabimbwiye. Haleluya. Amen. Bavuganye n'Imana ngo bayimpere icyubahiro we. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Haleluya. Amen. Imana ihabwa icyubahiro. Ihamagara abakomeye, ihamagara abakomeye, ahubwo ikomeza abo yahamagaye, ahubwo ikomeza abo ihamagara, nihamagara abakomeye, ihamagara abakomeye, ahubwo ikomeza abo yahamagaye. Sema haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Amen. Bati ntabwo bibaho. Noneho abana b'uwo mugore Abana baho ngaho rata ntabwo mabuja yemeraga ko bavugana n'umukozi, kuko umukozi araciriritse. Umukozi agize gute? Araciriritse. Ntibarya ibiryo bitavuye mu maboko ye, barabihaha ariko ntibabiteka. Bivuze ngo ashaka yabitekesha amaso, ashaka yarya kandi bakabirya. Siko bimeze yemwe? Bivuze ngo abana babo yabafata uko abyumva n'uko ashaka, niyo barwara bagapfa, ubwo umukozi ibyo ntibimureba. Ba nyirabuja baje gushima, umukozi akahasigara. Sema haleluya. Ndagira ngo mbwire abantu bankurikiye, niba ufite umukozi wawe mu rugo, nyemerera umufate neza, nyemerera umufate neza, kuko urya ibiryo bivuye mu maboko ye. Usibye kuba wabihaye, ariko ntabwo uba uzi ngo yabitetse ate. Sema amen. Amen. Baba bararasanye batoya, ati ibi ntibikunda. Haleluya. Amen. Mabuja tumba ntabwo yize, mureka bimuhanurire, n'ubundi ntiyize, Imana yamutabara atarize ikize. Sema haleluya. Uzi ngo abari gutwara imodoka nuko bize hose ntabwo ari uko bize, kandi n'abubatsi ngo ubu nta nubwo ariko bize. Wasanga hari n'abo Imana yagiriye ubuntu batarize we. Sema haleluya. Amen. Bati gute ibi bintu bigomba kuba? Bati umuhanuzi yavangiwe. Sema haleluya. Ariko ndagira ngo nkubwire ngo icyizere abantu batakubonamo, Imana ikikubonamo. Amen. Abantu bazi ko nta cyizere bakugirira, ariko Uwiteka azi ko yakugirira icyizere. Sema haleluya. Ongera cyane haleluya. Hanyuma Imana ivugana nanjye irambwira ngo burya nakuzanye kuri misiyo, kuba uri aha hantu kwari ukugira ngo abantu bamenye ko natabara n'utarize. Uzi ngo nakoraga ahantu haciriritse? Ntabwo nakoraga ahantu haciriritse. Niba narakoraga ku rugo rw'umuntu ugira gutya n'umukuru w'igihugu akagira gutya, ubwo si urumva hari haciriritse we? Ariko Uwiteka, sema haleluya, Imana yavugana nawe ikaguha isezerano bahari, ikarisohoza badahari. Sema haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Babipinga batabipinga, ariko Uwiteka azi byose. Umuririmbyi aravuga ngo nzi ibyo nibwira kubagirira si bibi, ahubwo ni byiza. Sema haleluya. Amen. Jambo ryarambwira ngo abiringiye Uwiteka Imana yabo bameze nk'umusozi wa Siyoni. Uwo musozi ngo ntubasha kunyeganyega, ahubwo uhora uhamye iteka. Amen. Ese nawe wiringiye Imana yawe ngo utere haleluya? Abiringiye Uwiteka, imiyaga izaza ntacyo bazaba. Abiringiye Uwiteka, inzara izatera. Haleluya. Amen. Ariko Uwiteka azabagaburira. Mana ishimwe cyane. Hari umuririmbyi njya nkunda kuririmba, uyu muririmbyi ndamukunda cyane, vuga ngo hari igihe cyageze inanga yanjye ndayimanika, bitewe n'iminsi nari ndimo sinari nemerewe gucuranga. Imana yanjye niyo yangiriye impuhwe, intekerezaho ibona ningirira neza, nzavamo umukozi wo kuyikorera. Intekerezaho ibona ningirira neza, nzavamo umukozi wo kuyikorera. Aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'imiryango, aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'amabyeyi, aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'amashuri, aho ngeze kugeza ubu hakesha Imana niyigira ikirema kandi ikagikomeza. Aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'ababyeyi, aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'imiryango, aho ngeze kugeza ubu si uruhare rw'amashuri, aho ngeze kugeza ubu hakesha Imana niyigira ikirema kandi ikagikomeza. Mubo yaremeye ndi uwa mbere, ayiwe ngo mubo yaremeye ndi uwa mbere, mubo yaremeye ndi uwa mbere. uwa mbere. Yego mubo yaremeye ndi uwa mbere. Ayi mubo yatabaye ndi uwa mbere. Mubo yambitse ndi uwa mbere. Mubo yaremeye ndi uwa mbere. Yego mubo yaremeye ndi uwa mbere. Ayi mubo yambitse ndi uwa mbere. Mubo yahaye akazi ndimo. Mubo yavuganiye ndimo. Ayi mubo yaremeye ndi uwa mbere. Nimubona nkorera Imana nimukabyibazeho, nimubona ndirimba cyane nimukabyibazeho, nimubona nshima cyane nimukabyibazeho. Nzabanye guhigura ndahigiye Imana ko mu bibi no mu byiza nzajya nyikorera. Nimubona nshima cyane nimukabyibazeho, nimubona ndirimba cyane nimukabyibazeho, nimubona nshima Imana nimukabyibazeho. Nzabandi guhigura nahigiye Imana ko mu bibi no mu byiza nzajya nyikorera. Ye ifiteho umugambi muremure nanjye ndawutegereje. Ifiteho umugambi muremure nanjye ndawutegereje. Ayi ifiteho umugambi muremure nanjye ndawutegereje. Umugambi muremure nanjye ndawutegereje. Haleluya. Amen. Rati iyo uri mu kibazo hari imihigo uhigira Imana. Si hari imihigo wayiguye arata. Sema haleluya. Amen. Imana iduhe guhigura imihigo twahigiye Imana. Sema cyane haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Amen. Mbese mu by'ukuri nabahaye ubu buhamya cyatse kukubwira ngo nta kuri Imana itakura umuntu, nta naho uri Imana itakugeza. Haleluya. Aho uri kubona hari kure yawe Imana yahindura hafi akakwegera. Sema cyane haleluya. Ongera cyane haleluya. Imana ishimwe cyane. Tugiye gusenga Imana. Hari abantu bumvishije ubu buhamya. Burya mureke mbabwize ukuri, intebe wicayemo ituma bakubaha, ariko intebe wicayemo ugatuma bagusuzugura. Hari intebe umuntu yicaramo n'umwana mutoya akamwubaha, hari n'intebe wicaramo n'umwana mutoya akagusuzugura. Bivuze ngo niba umaze igihe kirekire wicaye ku ntebe yo gusuzugurwa, nagira ngo nkubwire ngo Imana yayigukuraho ikagutabara. Imana ishimwe cyane. Sema haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Amen. Uririmbye aravuze ngo hari igihe cyageze inanga yanjye ndayimanika. Si uko nari mbuze aho nayicurangira, ahubwo ni uko ntari mbyemerewe. Ubu hari ibyo utemerewe, atari uko wabishobora, ahubwo ni uko utabyemerewe nyine. Ariko turashimira Imana. Sema cyane haleluya. Icyizere abantu batatu mfite, Imana iragifite. Amen. Sema haleluya. Hari abantu bazi ko Yesu abafitiye icyizere ngo bahereze Imana icyubahiro. Tuvugishe ukuri. Sema haleluya. Sema haleluya. Abantu bakora akazi ko mu rugo barankurikira ndabizi. Bamwe tujya tunavugana. Ndagira ngo mumbwire aka kantu. Ahari sobuja yagusigira urufunguzo rw'icyumba cya depo. Ibyo bibaho? Ahari sobuja cyangwa nyokobuja yagusigira icyumba cya depo. Uzi njyewe ahantu nari nemerewe, nari nemerewe kwinjira mu cyumba cy'abana, nari nemerewe kwinjira mu cyumba cyanjye no mu gikoni gusa. Saro sinari mpemerewe, mu cyumba cy'inuza ntabwo nari mpemerewe. Mbese hari ahantu henshi nari nemerewe. Hari umuntu wigeze atubwira ati iyo ugiye kuba umushyitsi ahantu, ati buriya urabongamirwa cyane. Kandi ejo bundi koko narabibonye. Hari ahantu nagiye kuba umushyitsi, ubwo navaga mu cyumba ndayemo. Hari nagiye kuba umushyitsi, nava mu cyumba nkajya muri saro no kuri tuwarete, nibyo nari nemerewe gusa. Kubera iki? Umushyitsi arabangamirwa. Niyo abonye abana bari gukina agapira, aba afite isoni akavuga ati Mana ninjya kubareba baragira ngo iki. Ukareba n'ibifilimu udakunze kubera uri umushyitsi. Ukareba ibifilimu udakunze kubera ko uri umushyitsi, ntiwemera kuvuga ngo mushyiremo aka ngaka, oya uri umushyitsi. Turashimira Imana. Yesu. Haleluya. Yesu dufite ubutware, dufite ubushobozi. Musaraba haturuka iriba rimara inyota nahanywereye. Impamvu mvuze aka kantu ngatanga urugero nuko Yesu yangiriye icyizere nafite n'ishuri rimwe ryonyine, ikangirira icyizere ikajya ivugana nanjye, ikareka kuvugana n'abafite imodoka, ahubwo ikavugana nanjye ntarizi. Ndashimira Imana. Haleluya. Sema cyane haleluya. Ongera cyane haleluya. Ikajya ivuga ngo Aline, nguhaye uburenganzira bwo kugira umugabane mu ijuru, kugira ngo uwo mugabane uzawugaburire abandi. Ndashimira Imana. Mu isi nawe ntaba mfite umugabane, ariko nzi neza ko mu ijuru mfiteyo umugabane. Tugiye gusenga Imana. Hari abantu batakaje ibyiringiro bitewe n'aho bari, bitewe ni. Haleluya. Bitewe n'aho banyura raha, bitewe n'umuryango bavukiyemo. Ariko ndagira ngo dusengane Imana, tubwire Imana ngo Mana, n'aha hantu wahadukura. Njye nagiye mbona ubuhamya bwinshi, nagiye numva ubuhamya bw'abakobwa, nagiye numva ubuhamya bw'ababyeyi. Muzamara igihe kirekire akabyara, Imana imumuhaye urubyaro. Muzamara igihe kirekire ari mu nzu y'ikode, umugabo yaramutaye, Imana igarura umugabo inamuhereza inzu ye. Nagira ngo nkubwire ngo Imana yakuvana mu ruzerero, hanyuma Imana ikaguhisha ikizo. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, turi imbere yawe, turi imbere y'ubwiza bwawe, izina ryawe nirishimwe. Muri aya masaha jesu sante dutanye ni nizo sanse. Haleluya. Ugira neza bugaca bukira. Jesu sanse dutanye. Uri Imana ituye hejuru, uri Imana irebera hose icyarimwe, uri Imana irebera igiherereye, uri Imana ya haleluya. Turagushimiye, ugira neza bugaca bukira. Mubishimirwe kuko uri Imana, uri nyakubahwa, uri nyakubahwa, ugira neza bugaca bukira. Ureba amarira y'ababyeyi, ukareba amarira y'abagabo, ukareba amarira y'abakobwa, ayo yose ukaba uyafitiye ibisubizo. Turakwinginze kugira ngo ugire uko wabigenza, kubera ko Imana ishoboye byose. Icyubahiro kibi cyawe. Tugiye kongera gusenga, tugiye, aya ni amasaha yo gusenga, aka ni kakanya ko gusenga. Gusenga bikingura ijuru. Buri umwe wese asenge, asengera ahari, asengera igihugu arimo. Ijuru rikingure rimutabare, ijuru rikingure rimurengera ahari. Nini dosase dotayini. Imana ije kubaka ingo z'abantu bayitabaje, Imana ije gutabara, Imana ije kurengera abagabo, Imana ije kurengera ababyeyi, Imana ije gutanga abana. Haleluya. Dosase dotayini. Nini dosase dotaya. Haleluya. Alavotaya sikia. Sakota sharabi. Lalavosanse. Takabo menidosta. Lalavosainita. Betaya kabo menidosta. Urera Yesu Kristo. Ndagushimye kubera ko alalavotaya. Ndagushimye. Kugira ngo Imana ikingure imiryango, kugira ngo Imana irengere abantu. Haleluya. Jesu dosase dotaya. Ndikubona hari imigisha Satani yagiye asahura abantu ba. Nini dosase dotaya. Ndikubona hari abantu Imana yamaraye urubyaro, ariko dayimoni asahura umugisha wawe. Ndikubona hari abantu Imana yamara kubakira ingo, ariko dayimoni yabatwaye ubwenge, ababuze umugisha wawe. Ariko Kristo, ariko turi imbere yawe, tuje imbere yawe, tuje imbere yawe, tuje imbere yawe, kugira ngo wongere bundi busha, ongera uzure iby'ababyeyi, zura iby'abagabo, zura Mana, zura Yesu, zura Mana. Moridekayi ngo yari yamanikiwe igiti cyo kubambwaho, Mana yateguye ifarasi yo kujya. Kugenda ngirategeka rimwe. Haleluya. Amen. Hagira ibintu Imana igutegekera, hagira ibintu Imana igutegekera. Urakoze Kristo, urakoze kuri nyembaraga. Cyubahiro kibi cya mu izina rya Yesu Kristo, amen. Imana ishimwe cyane kandi Imana y'amahoro ihabwe icyubahiro. Sema cyane haleluya. Amen. Ongera cyane haleluya. Mumvugire ngo Imana, mumvugire ngo Imana, kugira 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 ngo Imana. Haleluya. Amen. Haleluya. Ongera cyane haleluya. Amen.